nitwa Jean de Dieu nkaba ndi mukuru wa Robert. Robert ko muzi ni ibintu bigoye kuvuga, bigoye gusobanura, ko ni ibintu byafata umunsi, iminsi, ibyumweru n'amezi. Nitwa Janine Bitega, ndi mushiki wa Robert. Robert yari musaza wanyunkurikira. Nitwa Bitega Fabrice, ndi murumuna wa Robert. Ibyo navuga kwa Robert ni byinshi cyane, ni byinshi kabisa. Nabitangira ubu gabirangiza ejo. Twavutse turabana 10. Robert yari uwa 4. Undi wa kabiri nakurikiraga nawe yaragiye. Ubu nari ha Robert no wankurikiraga. Sinzi icyo navuga kuri Robert. Robert byari birenze kuba umuvandimwe wacu. Yari inshuti ya buri muntu. Yari umubyeyi wa buri muntu. Robert nubwo yari petit frère, namufataga nka grand frère, kuko kubera iki ibitekerezo byiza mu muryango. Robert ni umuntu w'inyangamugayo, akunda umuryango, akunda abantu, mbega akaba yakwitangira mu bushobozi bwose afite. None Robert kubona uno munsi Imana imwishubije, akundi turi mu rugendo. Me ibyo navuga ibikeya cyane. Icyo navuga gusa Robert ndago yari grand frère gusa. Yari shutiti anje cyane. Robert niwe yanyigishije akazi. Byinshi cyane. Robert yari shuti y'abantu bose, dynamic kabisa safite. Abantu bose bamukundaga, abana, abakecuru, abasaza, abantu bose. Robert ziko tuzamubona nano hose ari iziko tuzahura. Twamufataga nkaho ari papa. Yari umujyanama wacu twese. Yari inshuti yacu. Nta wabona icyo amuvugaho. Robert dusigiye amateka tutazibagirwe iteka ryose. Ariko Robert kumuvuga ibigwi umuntu yabivuga kuva no munsi kuzageza. Ariko cyo mbemeje nuko Robert ni umugabo, yari umugabo kandi asize abana, asize umugore. Byari byose twese nk'umuryango turi kumwe. Ntituzamwibagirwa, tuzahora tumukunda, tuzahora tumwibuka. Kandi tuzi ko Robert yagiye neza kubera yagiye mu maboko y'Imana. Yari umuziranenge pe. Nitugira amahirwe tuzagira umutima nk'uwo no mu bana asize. Tuzi ko asize abana nabo ni abagabo kandi bazatera ikirenge muke. Ni ya nshuti waba ukene umwanya wose, waramuhamagara gusa agahitaza, mukavuna ibyo muvugana, inama nziza akayiguha. Mbega umuryango ubuze intwari, ubuze umugabo. Ariko n'abasigaye nabo n'abagabo. Byose tubisire mu maboko ya Nyagasani. Kandi nkabasaba n'umuryango we, mvuze umuryango we mbavuze umugore n'abana, bakomere. Ubuzima burakomeza. Murakoze. Icyo navuga Imana imwakire. Umuryango wa Robert tuzayifata, twigire ko Robert arahari. Imana yakire Robert. Ariko Imana ukunze kuturusha. Imana yamukunze kuturusha.
ntabwo harwana n'Imana, turayishima muri byose, izahora ari Imana yacu, tuzahorana nayo, izahora uturengera, yamutwaye izi impamvu yabyo. Job, nzabakunda pe, sibyo, nzabakunda. Murakoze, Imana imwakire mu bwami bwayo. My name is Bitego Joachim, and the deceased was my father. And to be honest, if I was to talk about my father, I would talk about him. I could talk about him like for weeks. I could talk about him endlessly because my father was some kind of superhuman. For everyone that ever met him, even on the road, anywhere they met, my father was superhuman because he was always trying to make everyone feel good. He was always there for his family. He did everything that he could that was in his power to be here for us, for the extended family and friends. I wish everyone, not that I wish, but the pain I feel, I cannot say the pain will ever end. I cannot say, I don't know, but for us to remember my father, for us to really get to live and remember him, we have to. Because right now I understood that he'll never come back. But the only thing that we can do is live up to his great legacy. Remember him as the man he was, because my father, I don't know if I can stress it enough to say that my father was some kind of superhero. He was the strongest man I've ever seen. He was the most positive man I've ever seen. Even in bad times, my father was the most positive, more than everyone involved. My father was my friend. My father, I was his advisor, he was my advisor. And I don't think I could ever feel the same way I'll feel after this. Because even right now, honestly, I keep waiting for his call. Because he used to call me every night. You know, he would call me for nothing, just to hear my voice, just to know how I am, you know. But what happened, I guess it's God's plans, and I know the strength he had is the strength we all have right now, and I know everything will be alright. I had planned to talk about a lot of things about my father, but everyone that knows my father, there's no need for me to talk about him more, because he was always there for everyone. Let's just remember him as the great man he was, as the fighter he was, as the hero he was, as the father he was, the friend he was, as the hard worker he was. That's what we can do right now. And live to honor his legacy and be as strong as he was. Thank you. My name is Mari Bitega Ivan, the son of Robert Bitega. He was a hero. He was a hero to me, an advisor, a dad. He was everything to me. He taught me a lot. He taught me how to be strong, courageous, energetic, and I hope that God will help me to make it after he's gone. I just pray to the Lord that his soul may rest in eternal peace,
because he was someone who was special to me, special to his brothers, special to everyone. He would always give us nice advices. He would show us a nice example. He was always there for his wife, for his kids. I just thank the Lord that he gave us that opportunity to know him, but now he has taken him back. I just continue praying hard that the Lord may be there and his soul may rest in eternal peace. Thank you. Nitwa Bitega Uwase Ornella, ndi umukobwa wa Robert Bitega. Papa yari umugabo mwiza, yarankundaga, twese yaradukundaga. Nitwa Dukuze Peace, ndi umudamu wa Robert Bitega. Ndashima Imana ko yamumpaye nk'umugabo, yambereye umugabo mwiza, yabaye umubyeyi mwiza w'abana, yakundaga abantu, yakundaga abavandimwe, yari imfura. Imana imuhe umugisha ahari kandi ikomeze imwakire kandi imugirire neza. Njyewe amazina yanjye nitwa Kazenga Raoul. Njyewe ndi umuneve wa Tonton Robert. Njyewe wagize amahirwe yo kumubona arwaye cyane, naramugemuriraga mu gitondo na nimugoroba. Umunsi wa nyuma agenda nari namugemuriye nk'uko bisanzwe, noneho mpageze hari ahantu nakundaga kujya kumurebera mu idirishya. Umunsi wa nyuma njya kumureba ubwo nari mugemuriye, nagiye kuri rya dirishya nareberagaho, nsanga abaganga benshi cyane bamwuzuyeho. Mbibonye gutyo ngira ubwoba bwo kubibwira mu rugo. Ngize ubwoba bwo kubibwira mu rugo, nari ndi kumwe na brother wa Tantine Peace, turi kumureba. Abaganga bamwuzuyeho ari benshi cyane, bari kumuheanima. Babona ko turi kubirunguruka, bahita bafunga rya dirishya. Ariko aho nareberaga umwuka nakomezaga mbona kuri kugabanuka cyane. Uzi ikintu cyambabaje, kubona umuntu ukabura n'icyo wamufasha, ariko ugenda ubireba ugenda kumureba. Bafunga rya dirishya twari turi kumureberamo. Hashize akanya tubona umudokiteri arasohotse ari kurira cyane, niko twahitaga tumenya ko byarangiye. Ariko Tonton Robert ndabizi neza ko ahantu ari ntabwo ari habi, ni heza cyane kuko twese ari papa wacu. Nubwo ndi neve we, ariko twese ari papa wacu. Tonton Robert yangiraga inama nk'aho ndi umwana we. Nanjye nitwa Ig, nkaba nanjye ndi umuneve wa Tonton Robert. Biragoye kugira ngo kano kanya umuntu abone amagambo menshi avuga ku muntu nka Tonton Robert. Ibyo murabona avuga kano kanya ni bikeya, kuko igihe twamaranye ukuntu twabanye nawe, ntabwo video y'iminota mike umuntu ashobora kwivuga byose ngo birangize. Hari ubwo dusohokanaga njye na Joe na Ivan, kuganira hagati yacu nawe ntabwo twaganiraga nk'aho ari umuntu mukuru, twaganiraga nk'aho ari inshuti yacu. Akatubwira amateka ye, akatubwira mu myaka yacu ukuntu yari ameze, akatubwira ibintu byose bijyanye n'ubuzima. Tonton Robert ndamushimira ku byo yakoze byose kuri twebwe no ku muryango we wose.
Imana imwakire, yarakoze cyane. mbere na mbere ndagira ngo mbaze nshima Imana yamuduhaye ikamuduha uko yari ameze igihe twamaranye nawe, nk'uko umaze kuvuga mu kandi petit frère wanjye ni Raoul, nk'uko yabivuze tonton Robert ahanini ntabwo ku giti yanjye ntabwo twabanye nka oncle wanjye, twabanye nk'inshuti, tubana nka papa wanjye. Yari umuntu byibuza buri byumweru bibiri nabaga nzi yuko ari buze kumpamagara akanganiriza bisanzwe, ambaza uko bimeze, uko ubuzima buri kugenda, akampamagara ari kunsuhuza bisanzwe, agakora amablage. Apele yabaga ari apele tutashobora kuba ari munsi y'minota 20. Yari umuntu igihe cyose yakundaga kwisusia no gushaka kumenya uko mbayo, buri kanya akampamagara ambwira hari akazi ari kunshakira. Ntabwo mfite ibintu byinshi navuga, cyane cyane ndongera gushima Imana. None yari umuntu avuga udasanzwe, ndakeka abantu benshi bambanjije babivuze. Ageraga umutima mwiza cyane, utekereza kuri buri muntu wese. Biragoye kandi birakomeye kumva yuko birangiye tuzongera kumubona. Bitewe n'ukuntu tonton Robert yatubaniye, icyo nakwizeza umuryango nuko mu mbaraga nzaba mfite mugenzi abandiyo, abana ba tonton Robert sibyo ko bari babyara banjye, ni barumuna banjye, ni mushiki wanjye. Nzakora uko nshoboye kuba babera uko tonton Robert yahambere. Mbere na mbere ndabanza nkashimira Imana yo yatumye tugira umubyeyi nka Robert, tugira umuvandimwe. Kuri njyewe ntabwo yari beau-frère wanjye, yari nka papa wanjye, yari mukuru wanjye, yari inshuti yanjye, yari umujyanama wanjye. Naje kwibuka ko kera ndangiza primaire, ubwo mushiki wanjye Peace yakoze ubukwe, nifuje ko Robert aba pare wanjye, nagombaga gukomezwa. Ndabyifuza cyane, gusa ntabwo ariko byagenze. Ariko ubuzima bwose bwakurikiye nabanye na Robert, yarenze no kuba pare wanjye, arenga kuba bof wanjye. Yabaye umubyeyi, aba mukuru wanjye, unkuriye, umbwira ibintu byose. Niwe muntu nkirangiza universite 2012, niwe wampaye akazi ka mbere, niwe wanyigishije ubuzima. Icyo gihe yari ahagarariye Airtel Rubavu, niwe wampaye akazi ka mbere, niwe wanyigishije ukuntu abantu bakora, niwe wanyigishije kuvugana n'abakiriya, niwe wanyigishije gufata amafaranga ukayaripotinga, ukayajyana muri banki, ukarangura, ugacuruza. Niwe muntu twajyanye bwa mbere kuri terrain tugiye gucuruza, tujya mu misozi, akajya ngira inama, ambwira ikintu gikwiye cyo gukora, ambwira uko yifuza ukuntu bigenda, ambwira ibyo anyifuzaho, ku buryo yambwiraga ibintu na data na mama batajya bambwira, batigeze bambwira. Ariko wakabimbwira ibintu anyifuzaho, ibintu yifuza ko nkora, byose ni Robert wabimbwiraga. Kuri njyewe rero kuba uyu munsi wa none ntamufite ni igikomere gikomeye cyane, kuko kuri njyewe hari igihe numva ntarabyakira, hari igihe numva bitaraba byo. Hari ibintu ndi gukora nkabona nshobora kuba ndi kumwe nawe cyangwa ari iruhande rwanjye, hari ikintu ari kumbwira, ariko nahindukira nareba nkabona ntabwo ahari. Gusa Imana yamukunze kuturusha, kandi gahunda z'Imana ntacyo twazihinduraho. Iyo yamutwaye yamukunze kuturusha,
izi icyo iduteganyirije kandi izi icyo izatukorera twese, ifite uko izadushumbusha, gusa nta wundi twabona nkawe, niwe wenyine. Ariko imigambi y'Imana ntitwayihinyuza, ni ugusenga tugasaba ko twese tubyakira, kandi Imana ikadukomeza, igakomeza abana, igakomeza mama wabo, igakomeza twebwe twese, kandi tugakomeza tukabana mu bumwe, tukagerageza gufatanya kugira ngo azahore mu mitima yacu, azahore ibyo tuzakora, ibyo tuzakora, urukundo yagiraga, ubuvandimwe yari afite, bizahore bituranga. Adusigiye umurage mwiza w'urukundo, umurage mwiza w'ubuvandimwe, yatubaye hafi, natwe tuzagera no kuzashaka uburyo tuba hafi hagati yacu nk'uko yabidutoje, nk'uko yabitwigishije. Kandi ibyifuzo bye kuri njyewe ndabizi, yarabimbwiraga kenshi, ndabizi ibyo anyifuzaho, kandi Imana nimfasha nzabimukorera, aho azaba ari azabe ari fier yanjye. Murakoze, Imana ikomeze uduhe umugisha. Murakoze, nitwa Rose, nkaba ndi muramu wa Tonton Robert. Ndamwita Tonton Robert kubera ko niko tumenyereye kumwita. Ndi umugore wa murumuna we Willy. Robert rero icyo namuvugaho jyewe ni byinshi, ariko ndavuga bike kubera umwanya dufite. Robert namumenye bwa kabiri. Nabanje kumenya Willy aho abereye inshuti yanjye. Umuntu wa kabiri namenye ni Robert. Niwe yaje kundeba muri famiye aho narindi, turamenyana. Niwe yabashije kunjyana mu muryango wabo. Ndabyibuka icyo gihe narindi Goma, araza kumfata anjyana mu muryango batanzi, arampresenta, abanyakira neza, ninjira mu muryango gutyo. Robert rero yankundishije umuryango wabo cyane, kubera kugeza aho wisangamwo rwose, wabaye umuryango wanjye burundu, ukundishijwe na Tonton Robert. Byagezeho Robert ntiyaba muramu wanjye kubera ukuntu yamfataga nka mushiki we. Yarambwiye ati ubu rero ugiye kuba mushiki wanjye mu bandi, ntabwo nzagufata nka belle famille, nka belle sœur, ngiye kugufata nka mushiki wanjye kandi uzabikunde. Robert rero twabanye ndi mushiki we ku buryo twaganiraga ibintu byinshi cyane, intime, bitarwanirwa na baramu. Ndibuka ko ikintu cyose nabaga nifuza kumugezaho naramuhamagara akanyitaba, akansanga, tukaganira, akangira inama. Ni byinshi kuri we. Nari namugezeho umugisha kumubona. Numvaga ari musaza wanjye wa kabiri mgize, kuko nari mfite musaza wanjye umwe. Nari mbonye undi musaza wanjye unkunda cyane, ukankundira abana. Rero mu burwayi bwa Robert imbere gato yuko arwara, twari duherukanye. Yari yaje i Kigali ajya gusura umwana wanjye ku ishuri ari kumwe na Willy. Ndibuka ko umwana wanjye yavuze ati mu buzima nibwo bwa mbere nishimye, ndumva nta kindi kizanshimisha nk'uko Tonton Robert aje kunsura ku ishuri. Icyo gihe Robert nibwo yahise ampamagara, turabonana, turaganira. Arambwira ati ngiye Cyangugu, ati ningaruka i Kigali nzaza tubonane tuganire, nzaguha umwanya uhagije kugira ngo tuganire bihagije. Mu nyuma nibwo numvise ngo yinjiye mu bitaro. Iyo chance sinayibonye, ubwo niko Imana yabigennye. Ako icyo musabira ku Mana yo mu ijuru, nkuko yakundaga abantu, nkuko yitondaga, nkuko yari umunyamutima, umunyabuntu, Imana yo mu ijuru izamuhembere ibyo yakoze muri iyi si, izamuhembere ubwitange yagize, izamuhembere urukundo yagize, kandi ikirushijeho izamurerera abana, izamumenyera umuryango
ngo nta kibi Imana itakizi, ubwo yemeye kumuhamagara izi uko uzabigenza mu muryango we. Ndabasabira abana be n'umugore we kugira ngo Imana izabarere, izababashishe, absence ye bazayihanganire kandi bazabashe kubaho. Imana yo mu ijuru imwakire mu bwami bwayo. Murakoze. Icyo navuga kuri Robert ni umuvandimwe wanjye wa hafi, ariko akaba n'inshuti yanjye. Nagize amahirwe yo kubana nawe mu misi ye ya nyuma, kuko yari yaje i Kigali, aje mu bateme y'umwana guhazwa, je pense communion ya Ivan, acumbiki wanjye. So muri icyo cyumweru cye cya nyuma donc twarabanye, aza gusubira mu rugo i Cyangugu. Twagize akanya ko kuganira nawe, tugira n'akanya ko gusenga hamwe, ko nari ndi kumwe nawe na Willy, ariko ntabwo twamenyaga ko ari kudusezera, kuko tumaze gufata breakfast mu rugo ndi kumwe nawe na Willy mu gitondo, aratubwira ngo dusenge. So aravuga ngo ndinda sabira umugisha umuntu twakiriye mu rugo rwe. Jye na Willy aradusengera, dusenga hamwe, ariko ntitwamenya ko ari gusezera. Byari nk'amarenga. Willy na gahunda yari afite yo kujya i Kamembe, ariko Willy muri ako kanya afata icyemezo, aravuga no, ubwo dusenge kwaduha umugisha, nanjye rinda nguherekeze kugeze mu rugo, ndaza gukomeza Gisenyi nyuma. So Robert, Imana imwakire kandi ikomeze abana n'umuryango wose. Murakoze, nibyo navuga kuri Robert. Yewe Bitega Robert ni muramu wanjye, ariko ukuntu twabanaga na Robert namufataga nka murumuna wanjye. Tukajya tugera tugatara n'umubyara ku buryo yangiraga inama, nkambwa ntariko soho ngira inama, wowe niwe mukuru kuri yewe cyangwa ari mukuru kuri wowe. Atari ubwo nanjye inama zanjye zagira ikibazo kumarira. Naje kubibona muri yewe, ubu nkubwira amagingo yanga Robert Imana yamuhamagaye iruhande rwayo. Twari turi abantu benshi dufite amasezerano. Robert yavuga ati we tuzagira bityo, we tuzagira. Nta muntu, sinzi ko navuga, nta muntu wavuga ngo atera ibuyeho Robert anyuze. Buri muntu wese yifuzaga kugira icyo aganira na Robert. Robert yari umusaza, Robert yari umusore, Robert yari umwana muto, Robert yari wa wundi ushobora kwicarana wa wundi wabonye bucura bw'ahangaha, akaba bakirana hasi, mbese yacaga bugufi cyane, sinzi ukuntu nabikubwira. Yari afite ibitekerezo byinshi byubaka, ariko abaririmbyi nibo baririmbye ngo w'Imana yahamagaye umuntu ngo ntarara hano mu isi. Pasiteri yabivuze, Imana yahamagaye Robert zigituma yamuhamagaye. Twarasenze, turasenga, turavuga uti Imana, ibintu byose turabizi ko hagomba gukorwa ubushake bwawe, ntabwo hagomba gukorwa ubushake bw'abana b'abantu. Ariko Mana turakwinginze, garura Robert muri twebwe. Ntibyashobotse. Robert Imana nyine yaramukunze kuturusha, iramuhamagara. Nta kintu umuntu yakwifuriza Robert kindi kitari ukuba mu bwiza bw'Imana aho ari, kuko nzi ko uyu munsi turi ahangaha, sinzi ko hari uwasigaye ahonda agatoki ku kandi ko afite ibibazo na Robert. Simuzi, ntawe namenya. Magingo ya nkakire kumuzi yaza akabimbwira. Icyo turi ahangaha twabanye na Robert, tuzakomeza tubane n'umuryango we n'abana be. Ntabwo
abana ba Robert baziheba ko badafite se. Tuzaba iruhande, tuzabagerageza icyo dushoboye cyose kugira ngo tubanire umuryango wa Robert asize neza, ahageze uyu munsi atazanatugaya. Robert aho uri uyu munsi nzi ko uri ahantu heza, icyo nabavuga ni ukuvuga ngo Imana guhiruhuko ridashira. Nitwa Karine, ndi umubersero wa Robert, Peace ni umukuzine wanjye. Icyo navuga muri iki gihe cyo guherekeza Robert, ndashaka gushima Imana yari yaramuduhaye ikamwohereza kuri iyi si, ikamuha kubana neza n'abantu nk'uko yabikoraga, ikamuha kubanira neza imiryango yose, ikamuha kubanira neza abana be, ikamuha umugisha akabyara abana beza kandi akabarera neza. Ni ukuri ni ikintu cyiza cyo gushimira Imana. Ikindi kintu ushaka gushima Robert muri aka kanya, ndashaka kumushimira mu gihe muri iyi minsi mike yarwaye. Ndashaka kumushimira ko yabaye intwari mu burwayi bwe, ntabwo yigeze agaragaza umubabaro, ntabwo yigeze aruhanya, yagiye nk'intwari. Ni ukuri Imana ibihererwa icyubahiro, kandi ndashimira Imana ko yamuduhaye nibura tukamurwaza muri iyi minsi mike yari afite, kuko hari benshi bagenda bakoze accident cyangwa batabonye umwanya mwiza wo kwitegura, ariko Robert ndashimira Imana ko yamuhaye igihe cyo kwitegura, akaba agiye aheza. Ndabizi neza ko Robert ari mu ijuru, twarasenganye mu gihe yari arwaye, nzi neza ko ari aheza mu ijuru, kandi ndabishimira Imana. Ndakomeza umuryango we wose, ndakomeza Peace n'abana, ndakomeza abashiki ba Robert, ndakomeza barumuna be n'umuryango wose muri rusange. Imana ibahe inkomezi zayo kandi ibahe imbaraga ziturutseho. Murakoze. Nanjye nitwa Peace, nkaba ndi mubyara wa Peace, umugore wa Robert. Robert akaba ari beau-frère wacu, twakundaga cyane. Robert yari mu beau-frère wacu twisanzuragaho vraiment, ku buryo yari umuvandimwe muri famille. Ntabwo twigize twumva kujya nko kwa Peace ari Robert uhari rwose nta n'ikibazo, wumva twisanzuye cyane cyane rwose. Reka mvuge kuri icyo kintu, nicyo kintu nikundiraga, donc twese dushobora kuba twarahurizagaho. Robert wabonaga kunze famille yacu, natwe tukamukunda pe. Ni ukuri Robert uragiye, twaragukundaga, watubereye beau-frère mwiza, udushyira à l'aise. Ndibuka rwose ati Peace koma bese iyo wabonaga Peace ati akane uyu ni nanjye nake Peace, ariko mpresenta ari kumwe n'abantu akana ko ni kabibi yangu kinje nake Peace. Mana twisanzura mbega, ntabwo twamutinyaga nko mu beau-frère, yari inshuti yacu, yari nka musaza wacu. None Robert Imana yamukunze kuturusha. Robert tugoye icyubahiro cyawe vraiment, wakunze Peace, wabaye umugabo mwiza, ukunze umugore we, ukunze abana be, yarabareze neza mu buryo yarabigishije uko ashoboye, yabareze mu gikristu. Mana ejo bundi arababatirisha, bamwe barakomezwa. Iyo ni intuza nziza cyane, watweretse inzira nziza, warabikoze neza. Ça c'est être un homme, un vrai papa, un vrai papa urera, utwereka n'ukuntu bagomba gukomeza kurerwa. Akanyuma nshaka kuvugaho nuko Robert arwaye ubwanyu, ninjye wamusuye, ninjye winjiye wa nyuma, kandi umutima wanjye warambwiraga ngo jyamo, donc kujyamo ubundi hagombaga kujyamo umuntu umwe. Noneho numva umutima wanjye jyamo usenge. Twarasenganye rero na Robert ku masaha ya nyuma vraiment.
nibyo nshaka kuvuga. Robert aruhukire mu mahoro y'Imana kubera ko Imana yamukunze kuturusha. Murakoze. Ngewe banyita Esperance Bitega, nkaba ndi mushiki wa Robert Bitega. Robert, uyu munsi wa none ni umunsi ngiye kugusezera, ni umunsi wa none ni umunsi ngiye kuvuga ibyiza wakoze, ariko ntabwo nshobora kubiragiza Robert kubera nishaka kubivuga imyaka yashira n'iyindi ikaza, ariko sinabiragiza pe. Robert wacu uragiye ukiri mutoya, Robert wacu uragiye utari wanduza ngo wavuye mu bitaro none wagiyemo ejo, wagiyemo rimwe ntiwagarutse. Robert ugiye nziho ko ni buheza, nta koroneza hongera kubagusanga, nta n'umwanda umwe wo muri iyi si uzongera kubagusanga Robert. Kandi nzi ko ugiye mu mababa ya Yesu, ugiye usaze mama, usaze papa, usaze ibe, uzabasuhirize cyane. Kandi nzi yuko Robert, sinzi icyo navuga, Robert ari umupapa mwiza kurenga bana bawe, umugabo mwiza cyane ku mugore wawe, mukuru wacu mwiza cyane twakundaga cyane, na nicyo kitambabaje cyane kubera ruzi kuntu twagukundaga na vanere twaguhaga n'icyubahiro cyinshi cyane twaguhaga, nawe ukaduha kirenze Robert. Robert, umunsi wa none niki navuga Robert, genda wigendere mu mahoro Robert, kandi usize nabi, usigiye igisebe kinini cyane, ndi kurya nkaryama ariko waryamye muri frigo Robert wanjye. Sinzi Robert wacu, sinzi ibyo navuga. Uwo ugiye papa, imfura ya papa, niko navuga kuri imfura ya papa, niko navuga. Ariko ugiye nzi yuko ari heza, uri kumwe n'Imana, uri kumwe na papa na mama na Ibe, usize Joachim, usize Ornella, usize Ivan, usize Noah, usize Sham, usize na Pisi mugore wawe, natwe uradusize vide, umutima wacu uri vide pe, kandi nta kintu kiza remplisa ahantu hashize databuja. Sinzi ko navuga mana yanjye data, sinzi nananiwe byo kuvuga. Robert, genda neza mu papa, kandi ndagukundaga kurusha ibintu byose Robert. Robert, ndagukunda cyane cyane Robert, I miss you so much Robert. Sinzi Robert, sinzi ko navuga Robert. Robert wacu, Robert wacu, sinzi, sinshobora no kukureba ngo usezereho bwa nyuma, sinshobora no kuvuga ngende kukureba. Ni corona yakujyanye, ni corona itumye nanjye nyine sinshobora kuza kugusezeraho, ariko cyo nzakora Robert, nzakunda abana bawe nk'ukuntu wankunze, nzakora ibyo nshoboye gushimisha abana bawe nk'ukuntu washimishije. Waribagiwe kubera ngewe n'abandi papa Robert. Genda neza papa Robert, genda neza papa Robert. Sinzi ko navuga, sinzi, ariko menya yuko ngukunda cyane Robert wacu. Hello everyone, mbere na mbere ndagira ngo nihanganishe umuryango wa Tonton Robert, Tantine Peace, Joachim, Ivan, Ornella, Noah, Bebe Sham. Ndagira mbihanganishe cyane, ndabizi nta kintu twakora, nta kintu umuntu yavuga kugira ngo taking the pain away, ariko ikintu cyo nabiziza ni uko ntago muri mwenyine, tuzahora turi hano, ari inshuti, ari umuryango, twese tuzahora turi hano, nta kintu muzabura duhari. Nanone ndagira ngo nihanganishe umuryango wose muri rusange, cyane ndagira nihanganishe abavandimwe ba Tonton Robert. Ntago byoroshe, ntago bitworoheye natwe, ntago twari kwifuza kuba turi aho ngaho hamwe namwe, turi hamwe twese tukamusezera bwa nyuma, ariko buri kintu cyose kiba kubera impamvu. Tonton Robert yari umuntu mwiza cyane, Tonton yari umuntu mwiza cyane ku buryo ngiye kuvuga ibintu bye navuga byinshi cyane ntabwo narangiza. Yari umuntu mwiza, he was a very good man, he was a great dad and the best uncle, brother anyone could ask for. Ndabizi abantu bose bamuzi, abantu bose bagize amahirwe yo kumumenya babivuga, babihamya yuko Tonton Robert yari umuntu mwiza cyane. Yarumvaga umuntu wese umuje
hafi umuntu wese ubabaye yari umwumvaga cyane. Ndabyibuka turi abana batoya, turi bato kera, hari ukuntu yatujyanaga, hari ukuntu abana bato iyo bakiri batoya rero ntago wumva ko iyo umuntu atari umubyeyi wawe nta kintu wumva utari à l'aise, wumva utisanzuye. Ariko tonton Robert it was different, turi kumwe nawe it was very different. Nta kintu yadukoreraga atakorera abana be, nta kintu yamakinga sure ko twumva ko kuntu kumva ko utari kumwe n'umubyeyi wawe utabyiyumvamo, wumvaga uri safe. Like he was a really good man. Ni byinshi namuvugaho, icyo namubwira, thanks for everything. Ndamushima cyane cyane cyane, nta kintu nakora cyangwa navuga gihagije cyo kumushima. Ndamushima cyane cyane, Imana imuruhuko rudashira. We're really gonna miss him so much. Tuzamukumbura cyane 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 cyane, kandi I really hope and I'm sure he's in a good place. Kandi ndizera ko he's gonna watch over us, over the family, abantu bose like he always did. Kandi ndabizi ko ari ahantu heza. Ikintu cyo nasaba Imana ubu ngubu ni uko iduha kubyihanganira, iduha kwihangana, kandi muhe uruhuko rudashira. Nitwa Umuhire Karim, nkaba ndi kuzine wa Peace, umugore wa Robert. Twabuze umuntu w'ingenzi cyane, mvuge ko ari we wari umufasha wacu mukuru, kuko Peace yagiye imbere yacu, ariko Robert twaramwubahaga twese muri famiye hose. Tuzi ko Robert ni igitego pe, nubwo yatuvuyemo tutabishaka, ariko kubera ko Imana imukunda kuturusha yamwitwariye. Robert uruhukire mu mahoro, turagukunda. Najyo sinamenye uko muvuga, mwese namwe muramuzi, kumuvuga ntibyoroshye. Najyo ni umwana wanjye, ni imfura yanjye, ni umukwe wanjye, nta wundi nabona nkawe, nta n'uwamugereranya nawe. Yari umwana mu bandi, utubereye imfura koko. Ibyiza bye ni byinshi, njye sinamenya kubisubiramo. Ndamusabira ku Mana imwakire, imuhe iruhuko ridashira, aheza mu ijuru. Tuzahora tumwibuka. Imana imwakire mu bayo. Il n'y a pas de mots et d'expressions appropriées pour exprimer la douleur qu'on a de perdre un oncle si cher comme tonton Robert. Il était un homme de sagesse avec un bon cœur. Il n'y a pas un remplaçant comme lui. Tout ce que je peux faire, c'est de prier pour la famille et son âme paisible. D'autres dire qu'il te dire au revoir sans le vouloir, tonton Robert. Nous t'aimons beaucoup et la mort nous séparera l'amour qu'on a pour toi. Que ton âme repose en paix. Tonton et papa, tu nous manqueras toujours. Tu resteras toujours dans nos cœurs à jamais. Bonsoir, chère famille. Décrire ce que représentait tonton Robert est vraiment difficile, mais je vais essayer. Il était toujours là pour nous. Il était gentil, affectueux, aimable et surtout strict à sa façon. Mais ça nous a poussé à aller de l'avant, donc je le remercie aussi pour ça. Chère famille, soyez forts, soyons forts ensemble, malgré le chagrin et le vide qu'il nous laisse. Dieu est là. Bonsoir à toutes et à tous. Parler de tonton Robert n'est pas une chose facile, mais on va essayer. Tonton Robert était
un oncle sage, un oncle vraiment présent. Il était très présent, il était formidable. Et c'est une genre de personne qui t'incitait toujours à faire du meilleur de toi-même. Et c'est aussi une personne qui te montrait que malgré la distance, la famille compte. Et c'est aussi une personne qui faisait tout au fait pour être partout où on avait tous besoin de lui. Alors, je suis attristée par la nouvelle et j'espère que Dieu nous fortifiera, que Dieu protège la famille. Vraiment, on a eu une mauvaise nouvelle. C'était le 21 juin. Vraiment, c'est une nouvelle qui nous a tellement choqués. On ne savait pas si un jour, tonton Robert peut nous quitter. On ne savait pas si un jour, on peut manquer un oncle cher dans notre famille. Vraiment, tonton Robert, tu nous as laissé. Vraiment, de bienfaits t'accompagneront. Tu vas tellement nous manquer. Vraiment, c'était tellement incroyable d'apprendre que tu es mort. Vraiment que Dieu puisse être avec toi. Nous sommes tous blessés par la nouvelle. Nous avons perdu notre cher oncle. Il nous aimait tellement. Mais le 21 juin, il est parti trop tôt. 52 ans n'est pas beaucoup. Il est parti trop tôt. Éternel Dieu, sois toujours avec lui. Je sais qu'il est parti au ciel. Continuez à veiller sur lui et continuez à veiller sur nous. Surtout, continuez à veiller sur ses enfants. Joe, Iva, Ornella, Cham et Noah. Éternel Dieu, sois notre consolateur. Sois avec sa femme, sois avec la famille Bitega. Éternel Dieu, je sais que Tonton Robert était l'oncle parfait pour nous. Il nous a appris le courage, il nous a appris la force. Tout cela, on va continuer à le faire pour lui rendre et là où il est parti. Merci beaucoup. Ni ngumu sana kupata maneno ya kuelezea mtu kama Tonton Robert. Tonton Robert, c'était une personne qu'on savait qu'on peut toujours compter sur. Il était toujours là pour la famille de Gisenyi, il était toujours là pour nous. C'était non seulement notre tonton, mais c'était aussi un ami très proche, le meilleur ami de notre père. Donc à chaque fois qu'on savait que kila wakati tuko na mafete kunyumba, tuko na mariage, baba yangu alisema acha tuite Robert car il devait représenter toujours la famille de Gisenyi. C'était toujours ça. Donc c'est vraiment dur de dire combien il va beaucoup nous manquer. Kama watu wanapenda kusema mwili nakufa lakini roho inawakia milele. J'envoie tous mes prières, toute la force à sa famille. Nous serons toujours là pour vous. Mwiriwe neza, nitwa Lambert Gashagaza, nkaba ari inshuti ya nyakwigendera Robert Bitega. Nkafasha aka kanya rero kugira ngo ngire icyo namubwaho nk'inshuti yanjye. Hano twabanye igihe kinini, twabanye mu bihe byiza n'ibibi. Nibuka ko yari umugabo w'intwari, yari umuntu ufata ibyemezo, yari umuntu ukunda akazi, ukunda umurimo, yari umuntu ukunda umuryango we cyane cyane. Niyo mpamvu mfashe aka kanya rero kugira ngo mushimire ubwo yigendeye tukimukeneye, ariko ndamushimira kubw'urukundo, kubw'inama, kubw'umubano twagiranye igihe yari akiri hano ku isi. Ndashima cyane
uburyo yamfashijemo. Hari ahantu henshi twabanye yagiye amfasha kandi mu buzima bukomeye, gusa kugera aho tujyana mu buzima bwiza ntabwo turakomeza tuba inshuti, ariko kugeza umunsi we wa nyuma no kugeza kuri uyu munsi ndimo kuvugiraho rino jambo, ndamushimira. Nkaba nsaba noneho kubasigaye nkatwe nk'inshuti ze kuba hafi umuryango, kuko ubu ngubu nibwo udukeneye. Nifuzaga ko buri muntu wese inshuti ya Robert yazakomeza kuba inshuti y'umuryango, we, kandi tukawufasha mu buryo bwose dushoboye. Ndangije rero nsaba Imana ngo imuhe iruhuko ridashira, kandi Nyagasani akomeze umuryango we usigaye. Murakoze. Robert, tonton Robert wabaye umuoncle w'ibihe byose, turagushimira ko igihe gito twabashije kubana tubereye umuoncle mwiza, tubaye hafi igihe cyose bishoboka, kandi turizera ko naho uzakomeza kutuba hafi. Kristo nawe repose en paix. Ok, tonton yari umuntu mwiza cyane, yajyaga aza kudusura, yari inshuti yanjye, twajyaga tuganira, yari umuntu wadukundaga cyane natwe tumukunda. None narindi inshuti na Ornella cyane, akazajya ambwira ukuntu papa yari umwana mwiza, ari umuntu mwiza, kandi tukazaba tuzamukumbura cyane. Muri iki gihe yagiye tuzamukumbura cyane, twaramukundaga kandi tuzakomeza tumukunda, azahora mu mitima yacu ibihe byose. Amen. Abasuje, biragoye kubona icyo umuntu yavuga. Uyu munsi nitwa Micheline, ndi umunyesi wa tonton Robert. Tonton Robert yari inshuti yacu, yari nka papa wacu wundi. Ikintu kimwe navuga ni uko aradutunguye cyane. Ni umuntu tutumvaga ko yagenda cyangwa se yapfa. Twese tuzapfa, ariko ntabwo twumvaga yuko byaba gutya. Biragoye ko bibaye tudahari. Ndihanganisha umuryango wose, abana ba tonton Robert, tantine Peace. Dukomere, Imana iduhe kubyakira, iduhe kubyumva, kandi Imana iduhe kubyakira. Biragoye ariko dukomere. Ndi sure ko tonton Robert ari icyo atwifuriza, ko dukomera twese. Imana imwakire, imuhe iruhuko ridashira. Tuzamukumbura cyane, turamukunda cyane, kandi tuzahora twibuka ibyiza byose yakoze, inama zose yatugiraga tuzazikurikiza. No one is gonna replace him, ariko tuzagumana nawe mu mitima yacu igihe cyose. Murakoze. Mwiriwe, ni Patrick Bitega, nkaba ari njyewe mwohererezi wo kwa Bitega. Nkaba ndi hano nshaka kuvuga, sinabivuga byose mbirangize, ndagerageza kuvuga mu makeya, ariko icyo nshaka kuvuga cyane ni gushima Robert n'igihe twabanye cyose, kumushima. Kuva mfite ubwenge namenye Robert kandi namubonye nka papa wanjye. Robert ntacyo yigeze anyima mu buzima bwanjye, yamaye cyose cyo musaba yarakimaga, kandi Robert ni umuntu wakundaga umuryango cyane cyane, agakunda n'inshuti n'abavandimwe. Icyo navuga mu makeya, Imana imwakire, kandi umuryango we tuzagerageza kuba hafi. Tuzakora ibishoboka byose, ntacyo bazabura tugifite. Abana be, umudamu, turashima Imana cyane ko nabo yabakomeje, abaha imbaraga byose, kandi ibintu byose biba biri mu gahunda y'Imana. Buriya Imana yaramukunze cyane kuturusha, ariko Imana imuhereza urukundo udashira, turashima cyane.
Oh, cher Robert, en tout cas, je ne sais pas comment unaniachia cicatrice kwa vraiment. C'est quand tapataka mtu mwingine mwenye atakuwa sawa. Tu étais mon grand frère, en même temps un ami. Tu étais un ami que je désirais pour tout le monde. Hakuna rafiki mwenye nipata sawa. Tu me faisais des conseils, tu me blâmais quand il fallait, mais en tout cas kuna mtu mwingine anaweza ataifanya sawa. Ulikuwa kama ndugu yangu, ulikuwa mkuu wangu. Mimi na wewe sisi tulizaliwaka, sisi tulianza masomo, tunapendana kwa masomo. Nilikuwa si kwa chake, sasa naenda kwa masomo kwa unia chake. Ukuna jirasire kama mimi nisharudia, juu na wewe rudia. Tukakomala. Kazi yote yenyewe nilipata kwa maisha, nilikuwa na tunatumika pamoja na wewe. Nilianza kutumika na wewe Shabe, nikatumika na wewe Maonje, mpaka sasa ukanitosha Maonje, ukanitia mpaka kompanyia yako personnel et bien na mpaka hivi unakufa na unatafuta kununua Bukavu, asitumike na Bukavu, unaniambia nitoke niache ngine kazi yote tumike na wewe. En tout cas, tu étais le meilleur ami. Et tout cela, tu le faisais parce que tu voulais qu'il soit à côté de toi, toujours pour nous protéger. Tu étais mon protecteur. En conclusion, je ne peux pas dire ami parce que j'ai l'angoisse. Nico déjà na si comme nous sommes magani. Mais pour le moment, c'est que moi je peux dire, tu étais mon père. Tu étais mon père. Comme tu es responsable de la famille, loin d'être mon père, tu étais mon grand frère, tu étais mon ami, mon frère. En tout cas, tu étais tout pour moi. Je ne t'oublierai jamais. Ne vous en faites pas, je suis là. Je suis resté à ta place. Watoto wako watakosa kitu kama mimi niko na mwae ya kukifanya. Familia yako itakosa kitu, bibi yako, kila mtu. Vraiment, je serai toujours là où tu étais. Gisi wanagi si nilikuwa ndugu yako na nilikuwa ami yako na ndio sinaendelea. Tes enfants sont mes enfants. Wataendelea kuwa watoto yangu. Ndakuwa naongea nabo. Kitu tutakwenda kutikana famille. Ndakuwa na inclure jo, basi tu anabakia fasi yako. Ndio anabakia iko sana tutakuwa rafiki yangu sasa. En tout cas, je ne sais pas quoi dire. Unakutana na mama, unakutana na baba, unakutana na Ibe. Merci. À propos de mon grand frère Robert, moi je peux dire, Robert vraiment, il était mon père. Robert, il faisait tout pour moi. Robert, il était mon conseiller. Robert, il était, à chaque fois, il m'appelait. Il était à Bukavu, moi je suis à Kinshasa. Et à chaque fois, il m'appelait pour me donner du courage, pour m'encourager toujours. Mais Robert, je sais pas si j'aurais encore une autre personne pour me conseiller, pour me donner du courage, comme il me le donnait. Robert, en tout cas, j'ai beaucoup de choses à dire, mais je n'arrive pas à parler parce que Robert, c'est que je peux dire, paix à ton âme, et Dieu est là pour vous.